Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abaho umugisha abarinde. Uhoraho Uwiteka umwami nyiringabo, umwami nyiringoma, umwami nyiribihe, abaho umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Uhoraho Uwiteka usumba byose, ise ubifite imyuka byose, abaho umugisha abarebe neza abahe amahoro. Turi mu biganiro bana b'Uhoraho bijyanye n'abamarayika. Mumaze kubyigiramo byinshi, mumaze kubimenyeramo byinshi. Ibibazo murimo mubaza ku rubuga rwa Telegram ya Diaspora cyangwa se n'ibyo muvuga kuri YouTube, byose biragaragaza intambwe ishimishije mumaze gutera. Ntabwo ari njyewe wayibateje, njye nabayisine yamuyiriraho, ahubwo Uhoraho iso ubakunda niwe wabikoze. Ishimwe n'irye ntabwo ari iryanjye. Ntimuzampemukire, ndabinginze, ntimuzampemukire ngo munyerekezeho ishimwe rikwiriye data n'irye wenyine. Hanyuma nanjye ndiyonsiniya. Tumaze iminsi bana b'Uhoraho tuganira, nkabasuhuza, nkabifuriza umugisha uva kuri so, n'ubu ngubu ndawubifurije. Hanyuma namwe bana b'umubi sinjya mbura kubasuhuza, nkifuriza abana b'Uhoraho ko data Uhoraho yaturinda imigambi yanyu bana b'umubi. Ariko nkanasaba Uhoraho data wa twese ko yabababarira kuko mutazi ibyo murimo. Ngayo nguko. Mwese ndabasuhuje. Ibiganiro by'abamarayika tubigeze aharyoshye, ariko ntaho twari twagera buriya. Hari umuvandimwe wabajije ati ese ntabwo bishoboka yuko mwarimu yazadukorera karizime ukuntu kuriya. Ibyo byose mba nifuza kubikora, ariko bavandimwe ngira ibintu byinshi cyane ku buryo ntabona uko nkubwira. Ikindi kandi ahubwo nimara kubuka, nimara kugera usenge nibura mu kimwe cya kabiri cy'izi nyigisho, nzabakorera rituel muri video. Bibabwiye mu byibuke, bakorera rituel wenda bitewe na marayika nshaka guhamagara cyangwa n'icyo nshaka gukora, ariko ni rituel izabereka buri umwe muri mwese uko ashobora gukora ibyo bintu. Ikindi, amahano mushobora gukora muri izi rituel cyangwa se mu kwiyambaza no kwiyegereza abamarayika no gusaba ibintu biterekeranye cyangwa se kubijyanamo umutima mubi cyangwa ibiki. Ikindi ni ugufungura no gufunga uruziga. Ariko nagira ngo mbabwire yuko hariho ababitangiye banabikora. Hano mu Rwanda barahari, harimo amamagaye arabenyereka, nsanga arabikora mu buryo bwiza. Niyo mpamvu rero mudakwiye kwigaya. Ubwenge mufite ni bwinshi, Uwiteka kandi yarabayoboye, azanabayobora. Mwihangane, bizacamo, mwihangane. Uyu munsi tugiye kureba marayika witwa Mehayeli. Ubushize twasozereje ku witwa Mebayeli, noneho tugiye kureba Mehayeli. Mehayeli mu gihe burayo bivuga délivrance de Dieu. Kubohorwa n'Uwiteka. Koko rero Uhoraho atugobotora mu byo twibwiraga muri za iriziyo zacu na fantasme zituma umuntu ata inzira y'ijuru.
ahangaha tumenye neza yuko Mihail imikorere ye imeze nk'iya Mebayer, arimbura izo mbaraga z'umubi n'ibiki byose, ariko we abikora asa nk'ubikora bucece, akagenda akuraho imitego ndetse avanaho n'inzugi z'ibihindizo zifungirana abana buhoraho mu bwoba ndetse no mu byo bibwira bituma bayoba n'imyuka mibi yose ishobora kubagusha. Umunsi cyangwa jour vibratoire y'umumarayika ni kwa gatanu, hanyuma mois vibratoire cyangwa ukwezi ni ukwezi kwa 10, hanyuma nombre vibratoire ye ni 9, ibara rye ni umutuku, fragrance ze cyangwa se ibihumura n'ububani byose na bire essentiel wakoresha ni santal, maracuja na érable. Ibuye nkuko twabibonye muri lithothérapie, ibuye rye we cyangwa icyo bita pierre vibratoire ya Mihail ni lo grenat. Zaburi y'umumarayika ni zaburi ya 25. Abarindwa na Mihail ni abantu babasha kubana n'abantu cyane, ni abantu situation zose z'ubuzima babasha kuzibamo. Ibyo kuba mu rugo bafungiranye mu rugo ntago ari ibyabo, ibyo kwicara imbere ya televiziyo y'amasaha n'amasaha ntago ari ibyabo. Bo bashaka kujya mu bikorwa bagakora, bashaka kujya mu murimo. Niba utagiye ngo ugire icyo ukora urwane, ugire ibyo urwanamo, nta kuvuga kurwana byo gutera amakofe, pardon, ndavuga kurwana utsinda obstacle cyangwa se inzitizi z'ubuzima, ukagira ibyo ugeraho kandi wakoresheje imbaraga zawe. Ngabo abarindwa na Mihail. Mihail abaha impano yo kumenya imitego bategwa n'abandi, cyane cyane abo bizera. Niyo mpamvu buriya bo ubona akwizeye, ndetse ukaba wabyita n'ubugoryi, wamureba ukabona ari ikigoryi ukibwira ko atakubona. Ngabo abantu Mihail arinda. Ni wa muntu ugitangira kumutega imitego aba yakubonye, ariko ni wa muntu biguhisha ku buryo ubona wamurangije, kandi agakomeza akakwizera ku buryo ubona ko ari nk'ikigoryi, ariko ibyo ukora byose aba bireba. Rero iyo urimo ugambana cyangwa uvuga cyangwa ugaya cyangwa ugira ute, aba akureba, akumva, akwakira neza 100%, ariko arakwihorera kabisa, ukabona ko uri umunyabwenge, ariko mu by'ukuri nyuma uza kubona ko niba hari injiji yabayeho ni wowe. Bakunda kugira nanone impano yo kumenya mu nshuti zabo abeza n'ababi, kandi bose bakabana. Ni biki rero abarindwa na Mihail bakunda gushobora? Ibintu bijyanye no kwiga indimi ni ibintu byabo, kandi iyo umubwiye kuvuga nk'ikintu, kuvuga discours runaka, aba yumva yagezeyo, biramushimisha cyane. Abantu barindwa na Mihail bakora imirimo yose ijyanye n'ibintu bya communication orale, kuko numubuza kuvuga azababara, azumva yajugunywe, azumva yatakaye. Ni wa muntu ushaka kuganira nabo bakorana, ni wa muntu ushaka kuvugira kuri telefoni akavuga ibijyanye n'akazi, ni wa muntu ushaka kuvuga kugira ngo ibyo akora abashe kubikora neza. Gusa wowe iyo umuzi ukamuha uburyo ashobora kuvuga
uko abishaka, ashobora kuvuga igihe ashakiye. Ahangaha uba umushoboye kuko azakora akazi gakaze cyane. Niba umuntu ukunda kubaka kandi akanashora, we ashaka ibintu bifatika, ashaka gukora, ashaka n'ibimugora akabitsinda. Niba abantu bazi gukundwa n'abantu, bagira ikintu cy'igikundiro, bari sympathique, bamenya no kubwira abantu bakumva. Abantu ba Mihael, abantu arinda, ni abantu babasha kuzamuka mu ntera mu buzima vuba cyane. Ni wa muntu usanga ejo ari umukarani, ejo bundi ugasanga ni n'undi wundi uri hejuru, cyangwa se ugasanga ni umuhinzi, ejo ugasanga n'undi wundi. Kandi ibyo atangirimo si byo arangirizamo. Ashobora gutangira ari umuhinzi bikangira ari minisitiri w'ingabo, ni urugero. Ashobora gutangira ari umunyamakuru bikarangira ari umuganga. Nuko ubuzima bwabo niko bukunda kumera. Rero aba bantu ntabwo ari abahanga ku ishuri iyo biga, ahubwo bo ibyo agiyemo byose niho akora ibitangaza. Mu bijyanye n'urukundo, abantu barindwa na Mihael ni ba bantu bakunda kurya no gusogongera indabo zose, kugira ngo murumve icyo bivuga. Ni ba bantu ureba akavuga ati abakobwa b'inzobe cyangwa abagabo b'inzobe sindabamenya, akabagenazemo. Bera abakobwa b'ibikara by'imiyumbu sindamenya uko bimeze, akabagenazeyo. Nuko ngaho gusa iyo agize uwo akunda muri abo ngabo yagiye gusogongeraho, akenshi ni naho avana umugore cyangwa umugabo. Mu gihe cyabo cy'ubugimbi n'ubusore, bakunda guhura na experience y'ibijyanye n'urukundo, ku buryo babasha kumenya ibyo ari byo. Ni abantu nanone bazi gutegura ejo hazaza. Iyo muri kumwe abavuga ati uyu muntu ejo naramuka mpemukiye namera nte, akategura utabizi. Ni wa muntu nubwo yakwizera ariko aba akugenzura muri byose ukuntu. Gusa aba bantu iyo amaze gushaka agira fidelite, aba umuntu mwiza udaca mu mashanya uwe, cyangwa ngo muce mu majipo no mu marisante. Oya, ni abantu bakunda abantu bakuze, bakabasha kuganira nabo kandi bakabafasha. Ni abantu babasha kubabarira abantu babahemukiye mu nshuti zabo no mu muryango wabo. Mu kugira ngo bikururire urukundo n'ubushuti bw'undi, bafite ikintu kibibafashamo. Ni abantu bazi kuvuga, ndetse yanakwitegereza arimo kubwira ukaba waguyemo. Ni abantu bakunda kugira amaso meza akurura abantu. Domaine prioritaire rero yabo bashobora kwambarizamo Mihael ni iyihe? Abantu bakunda kujya mu nzira z'ibintu bijyanye n'umwuka, hanyuma bamwe bakajya bagirana amasezerano n'imyuka mibi, igatangira ikabaheregeta ikagera gute. Rero Mihael ushobora kumwiyambaza kugira ngo amasezerano wagiranye n'abadayimoni runaka akurweho, ubohorwe. Ushobora gusaba uyu marayika mukuru Mihael kuguha impano yo kwerekwa cyane ibizaza. Ushobora gusaba Mihael impano yo kubona ibihishe, nk'imyuka mu bisikana hano ku isi, cyangwa ibintu byose bihishe ukabasha kubibona. Ushobora gusaba Mihael akaguha kumenya no kujonjora abanzi bawe mu nshuti zawe. Ikindi ni uko Mihael ushobora gufata umwanya ukabwiyambaza igihe cyose, atari no ku munsi we, upfa kuba ubikeneye. Ahangaha ndavuga
situation d'urgence. Ni n'abamarayika bose bakuru, nubwo twabonye iriya minsi yabo n'ibiki ushobora no kubikora nta na kimwe ufite muri biriya, upfa kuba umukeneye kandi demande yawe iri claire, donc ibyo usaba ari ibintu bisobanutse. Rero hari na invocation antique ya Mihael. Uratuza muri wowe, numara gutuza uhumeke neza, uhumeke ituze, usome iyi invocation igira iti: Aor Mihael salivus Deus manus, Aor Mihael terra officina perfecta, Aor Mihael Pantocrator ajudos. Ngayo nguko ko bayitamwa aho ngaho ubundi ugasigara bishakira. Rero wanafata iyi invocation kandika ku kapapuro kayihesha umugisha, hanyuma ukajya uyigendana, bigira umumaro mwinshi cyane. Ndashimira abari kumbwira uburyo zaburi ziri gukora umuti, ndashimira abambwira uburyo Uwiteka ari kubatabara mugatanga ubwo buhamya. Nibishoboka mujye mujyana kuri YouTube mubwire bagenzi banyu ibiri kuba, kugira ngo nabo bamenye ko gutabarwa kwabo kuri hafi. Hanyuma twikomereze turebe undi marayika. Tugiye kureba undi marayika ukurikira Mihael, turebe uko byifashe. Marayika tugiye kureba ukurikira ni Mikael. Mu gihe burayo izina Mikael rivuga qui est comme Dieu, ariko muri interrogation ngo qui est comme Dieu, ninde umeze nk'uhoraho, ninde nka data, ni qui est comme Dieu. Donc arabaza ko ninde umeze nk'uhoraho. Namwe munda kuvuga izina Imana se sinabonye mwarazigize nyinshi, niyo nakunda kuzivuga reka buri. Rero koko nibyo nta umeze nk'uhoraho, ntawe. Uhoraho n'uhoraho. Marayika mukuru Mikael ahora mu ntambara na Sekibi, amushyira kure y'inzara ze, amushyira kure y'imigeri ye n'amakofe ye. Marayika Mikael niwe ushinzwe ubutabera, ni nawe mu myemerere ifunganye bavuga ko ariwe ushinzwe le grand jugement dernier, umunsi w'imperuka, guca urubanza rwo ku munsi w'imperuka. Ikimenyetso cye n'umunzani, bakavuga ko ngo ariwo apimisha ubugingo bwacu kandi akaba ariwe muhamya w'ibikorwa byacu. Umunsi wa vibration we ni ku cyumweru. Ukwezi kwe ni ukwezi kwa karindwi n'ukwezi kwa munani. Mois vibratoire ze ni abandi bafite kumwe we afite abiri, ni ukwezi kwa karindwi n'ukwezi kwa munani. Umubare we wa vibration ni rimwe. Ibara rye rya vibration ni le bleu roi cyangwa l'or, ubururu bw'abami cyangwa se zahabu. Fragrance vibratoire ni lavande, cerise na acacia. Ibuye rye ni ambre, pisome ye ni pisome ya mbere. Impamvu nyababwira ngo mvuge zaburi ya mbere, buryo buri muhamagara Marayika Mikael utabizi, mwumvisha ko nta mpamvu yo kugira ubwoba. Iyo uvuga zaburi ya mbere buri muhamagara Marayika Mikael burya araza, ntabwo bubizi. Ariko kuko utabikoze mu buryo bwa rituel budasanzwe, ntabwo nawe azakubaza protocole rituel.
ndasuhuza mushuti wanjye cyane, ndasuhuza inyoni indanga irimo kuvuga aho hirya mwumva, niyo nyoni ikirango cyanjye, niyo nyoni njyewe, niyo nyoni njyewe ndiyo, nayo ni njyewe, mwaza mwiyumva hariya. Abantu barindwa na marayika Mikayeli ni abantu bateye bate? Niba abantu bakunda projecteur n'amarido. Projecteur n'amarido ashatse kuvuga iki ubwo? N'abantu bakunda kugaragara, inyoni mvuga niyo. Iriya nyoni igira byinshi cyane. Ubu ngubu ni igihe yatangiriye kuvuga nibwo abarwayi mfite hano bahise basinzira babiri, ariko undi barayibasaza imigeri, barayibagina se kadigiri, nuko. Rero aha ngaha abantu gukunda amarido na za projecteur, n'abantu bakunda théâtre, n'abantu bakunda gukina amafilimi, n'abantu bakunda kujya ahagaragara imbere ya public, n'abantu bagira ubushake kandi bagira na ambition cyane, n'abantu bamenya gutegeka abandi kandi bakenera kwigaragaza mu bintu byose. Aba bantu n'abantu badakunda umuntu ubabangamira cyangwa se ubananira mu byo bamushakaho. Niba uri umukobwa akaza kugutereta ukamwangira, umenye ko agiye gukoresha inzira 99 cyangwa 100 kugira ngo agushobore, ariko ntumunanire. Niba ari affaire mutereta cyangwa niba ari umugore agushaka, aragenda ijoro, aragenda mama, arakugirayo, arakugarukirayo, araguhagararamo, arakugendamo, aragucurikamo, aragucurukuramo. N'abantu bagira ubwibone bwo gushaka kugaragara, n'abantu bakunda ibyubahiro, gusa nanone n'abantu bagira icyizere mu buzima, ariko nanone bakagira n'ubuntu bagatanga. Mu gushaka kwigaragaza burya bashobora no guterura imisozi bakayishyira mu kirere iyo babyiyemeje, iyo bafite icyo bashaka kugeraho. Turi moye rero sombo, donc ibintu byose babikora kuko bashaka ari bugere ku cyo ashaka, no kuguhitana birimo. Gusa abenshi abeza muri bo bashobora kugera ku byo bashaka, bagakoresha ibishoboka byose, ariko badakomerekeje umuntu. Abo nabeza muri bo. Kubera iki? Kuko Mikayeli ntabwo akunda akarengane, ntabwo agakunda rwose. Mikayeli burya c'est le justicien, n'undi rinaryo zina rye, c'est le justicien. Aba bantu nanone bakunda kuba muri za groupe, mu dutsiko cyangwa muri za societe. Gusa icyangombwa kuri bo nuko bagomba kuba bayiyoboye. Bakunda ibintu byiza, izo recruté de la beauté, ibintu byiza cyane. Abo ngabo nibo abantu barindwa na Mikayeli. Ikintu cyiza baragikunda, we barakigura, uko kigura kose. Ils ont le culte du beau. Possibilité rero kuba protéger cyangwa se ibyo bashobora gukora, nkuko tunabivuze, n'abantu badakunda les contraintes codifiées, donc ibintu by'amahame birango bibayobora bimeze gutya gutya. Niba abantu bashobora kujya ku ishuri bagerayo bakavuga ati ntabyo nkora, ariko nanone iyo umututsi ukamubwira uti wagiswa we, uriya muntu nta nubwo we wapima akurusha n'ubwenge, icyo gihe ariga agasara, akaba uwa mbere, akavayo akaba n'uwa zero. Nyuma rero n'abantu bagira roho ihorana kwisubiramo, niba abantu bamenya gutoranya neza, niba abantu b'abahanga iyo ari ngombwa gufata icyemezo, cyane cyane iyo harimo kuza kugaragara, kwibonekeza. Ariko se nanone wasiga ko bazi no kuorganiza ibintu bushya? Ese wasiga ko bazi no guhimba no kurema ibintu, nubwo biyerekana kandi bagatanga n'urugero? Bo bakunda ubuzima bugaragarira abantu bose,
ibibazo by'umuryango mu rwego rw'igihugu bumva ari ibyabo. Ni abantu bakunda kujya mu bintu bya mode, bya sinema, bya politike, ibintu by'uburezi, ibintu bya publicity. Bakunda kwitanga mu kazi kose bakora kandi bashaka kugatunganya mu rwego rwo hejuru. Kuri bo rero isi yose ni ishyamba ry'umuhigo wabo, niho bahigira, ntacyo basiga inyuma, ntacyo batinya kuko bazi neza ko bafite imbaraga z'imbere mu mutima zizatuma batsinda aho badafite ubwenge cyangwa se ubumenyi. Gusa nanone nubwo tubavuze gutyo, ni abantu bakomereka vuba kubera yuko iyo akoze ikintu ntagisoze neza uko bikwiye biramukomeretsa cyane cyane cyane. Mu bintu bijyanye n'urukundo rero, ni abantu bakunda kuba bubashywe bakamenyekana kandi abantu bakabadimira, abantu bakavuga bati bari abantu barakaze, bariya nuko. Aho ngaho nibwo bishima cyane. Kuri bo yabaho adafite uwo bakundana, aho kugira ngo akundane n'umuntu udafite intere, wa muntu mukundana bikamera nko kubana n'ikibambasi kiri hejuru rivuvuka n'ibindi. Ingero ziraha. Mu bushuti busanzwe ntabwo bakunda guhemukira abo buzura. Oya, ntabwo bakunda kubahemukira, ndavuga mu bushuti busanzwe, nakuvuze mu rukundo. Iyo uri inshuti ye igihe cyose umukeneye, uri mu kibazo aba ahari rwose, cyo nibyo. Ariko nanone nubwo mu gihe cy'ibyago umukenera ukamubona, ariko burya we ashobora rwose no gukambakamba ariko akakuvana mu kibazo. Ariko nawe umunsi yagukeneye, s'il vous plaît, umunsi yagukeneye nawe azakubone, kuko nibitaba ibyo ngibyo azaza n'umurandura amabuye, n'umurandura nzuzi, n'umurandura bintu, azagusoramo ishweshwe, azagusoromamo ishwagure, muzabyenga iminyagara wenda biteme. Ni ba bantu iyo akurakariye wamuhemukiye nta mpuwe, biba bibi cyane kandi ntabwo bakunda kubabarira. Ni ba bantu bashaka ubushuti nyabwo nta mikino. Domaine prioritaire rero zabo z'abarindwa na Michael, mu kurwanya abanzi bagaragara, pour lutter contre les ennemis visibles, pour développer le don de commandement par la voix, donc kwagura impano yo gutegekesha ijwi, kuvuga bakumva, impano ya muzika, mu kwirukana esprit incube, za esprit z'abagabo zitera abagore, gutsinda examen oral, donc interview, kuyitsinda byo hamagara Michael, kwemeza abantu bafite imico ikomeye, no kwiyegereza umuntu ubona ugufitiye agaciro cyane mu buzima bwawe, ubona atangiye kuguhunga, wakoresha Michael, wa muntu akagaruka. Eka turebe invocation antique ya Michael. Ahangaha akwibutsa nti ongera ugende wicare utuze, umugongo wawe urambure neza, uhumeke ituze, uhumeke neza, ibitekerezo by'inzererezi n'inzaduka mu mutwe no mu bwonko ubyigizeyo, hanyuma uvuge iyi invocation igira iti: Awol Michael Itebor Anator Créator Awol Michael Tetratron Anaton Créaton Awol Michael Anatelam Eternam Angelicam.
Creator rero ahora Michael Anateram Eternam Angelicum iyo duherukiye. Iyi invocation iri très fort, irakomeye. Ntuzayivuge usaba isigara, ntuzayivuge usaba ikijumba, ntuzayivuge usaba ikibiriti n'umwambi, ntuzayivuge ugiye gusaba umunyu. Jya uyivuga mu bintu byawe ibyangombwa bikomeye kandi ubona ko bikeneye ubufasha buvuye mu ijuru. Ushobora rero no kwifata ukandika ku gapapuro nk'uko nabikubwiye, hanyuma ukagahesha umugisha n'uwo mupadiri ukiri muzima, n'uwo murokore ukiri wese, n'uwo wundi nawe ubwawe ubona ukwiye wayihesha umugisha ukajya uyigendana. Uwo nguwo mwita Mikayeli. Hanyuma rero aba bamarayika uko tugenda tubakurikiranya, ndumva narekera aho ngaho. Ikiganiro cya mbere cyabayemo kirekire, reka mbabwire abangaba, hanyuma abandi nabo tuzaze dukubitira ahareba inzega, tumanura ukuri tukuvana mu ijuru tukuzana ku isi inturo y'ikinyoma. Ngaho Uwiteka abahe umugisha, abarinde.